Momo Pay nabashakiye kugira ngo mwe kuzajya mwohereza amafaranga ngo bibasabe n'undi biraza kujya ntacyo bitwaye kuri Momo Pay ni 24 38 35 ugahita uyo woherezaho amafaranga hanyuma urugemwe nkari kugezaho byihuse cyane dore imvura irimo kugwa nimugure ingemwe mukore jardin iriya curcuma ni umuti ni bacyita umutako muti ni ukuvuga ngo ufite umutako amezi y'imvura yarangira byakwinjira mu gihe cy'izuba ugahita ukura ibijumba bya curcuma kurikuma ushaka kumenya ikimara mu mubiri ujye kuri YouTube channel yacu iCanTV urayitubona ama video nagiye nshyiraho asobanura kurikuma ikimaze mu mubiri kuri buri kintu cyose ubundi asigaye twiryohere tugoherwe n'ubuzima tugira ubuzima bwiza tutarwaragurika tugira ubuzima bwiza butarimo indwara za hato na hato tutagira gute urumva ubundi hasigaye umuntu akisazira neza nta hantu ababara ubundi niyo ntego ni ugusaza neza nta hantu na hamwe ubabara yes hano ni ukuvuga ngo ku bantu bagira bafite ubwoba bwo kugira bari muri risk le personne a risque kuri risque ya cancer de la prostate cancer y'amabere kanseri izo arizo zose wazajya ufata kuri ka curcuma ukanywa icyayi cyayo ukayiteka mu muceri ukayikoramo hari ubundi buryo uyikoramo ukayibikisha ibyo kurya ubundi hasigaye ukaba wizeye neza yuko ewantu uzarinda wigirira imyaka yawe ijana nta byo kubabara mu mavi nta byo kubabara umugongo nta n'ibyo gutaka mutwe wa buri kanya reka data ariko noneho curcuma iba nziza cyane nanone ku bantu bayikoresha muri biriya bijyanye no gu n'isuku yo mu maso isuku y'imisatsi byose nimero nazibahaye muze tubahe ingano muzajye mukoresha ingano sorry muze tubahe ingemwe muzajye muzitera hanyuma mugire indabyo mu rugo ariko igihe nikigera mugire n'umuti yes nuko kwa bimeze rero ndishimye nizere ko nawe wishimye njyewe iyo mbonye imvura iguye bwana mba numva kabisa nagiyeyo ariko bya bindi by'ibizubazuba reka da izuba ntabwo njye ndikunda nkawe nkunda ubushyuhe ariko iyo akavura kaguye gutya mpita numva ndi muri ekstaze nk'umuntu wanyweye kuri ka kandi nyine ariko ntabwo mba nanyweyeho murabizi cawu rero tugeze ahantu bita ku makaro tugiye gufata kamwe ku makaro surahazi twaharenze ntabwo turarenga amakaro ngaha ntuharenge
urenge ku makaro nyamuna agarara eh twamugwiza Jerry kuri kiracano yacu I Can TV ibindi bisigaye.